yesi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ubuntu ubw’Imana bugwire mu buzima bwawe bugushoboze bugutambutse ibyo urimo gucamo bugwiza amashimwe y'imana muri wowe bugushoboze gukora iby'imana yakuremeye gukora icyatumye uremwa icyatumye ahari aho ukizwa ukaba ukiriwe ugihumeka imana igushoboze kugisohoza ubwo buntu bukwiweho cyane bugushoboze turimo turasoma ijambo ry'imana turi muri zaburi ijana na mirongo ine na gatatu reka ku murongo wa mbere nayo ni zaburi ya dawidi uwiteka umva gusenga kwanjye tegera ugutwi kwinjinga kwanjye usubize kubwo umurava wawe no gukiranuka kwawe kandi ntushyire umugaragu wawe mu rubanza kuko ari ntawo mubabaho uzatsindira mu maso yawe kandi uku ni ukuri dutsinda tugatsindishirizwa kubera yesu mubabayeho ku isi bose nabo dusoma intwari zo kwizera muri bibiliya zose zagiye zirangwa ni intege nkeya hamwe barabishoboraga ahandi bakabyica ariko yesu wenyine niba utarigeze ugaragarwaho n'icyaha ngo yarageragejwe mu buryo bwose kimwe natwe ariko we ntigeze akora icyaha niyo magambo dawida arimo avuga ngo kandi ntushyire umugaragoye mu rubanza kuko ari mu wabaho uzatsinda mu maso yawe nta n'umwe watsinda icyo akora turatsinda ku bwa kirisito data tubonaho amaraso bigatuma twitwa abakiranutsi ukomeje hepfo ku murongo wa gatatu ngo kuko umwanzi yagenjeje umutima wanjye yakubise ubugingo bwanjye abutsinda hasi yantuje mu mwijima nk'abapfuye kera nicyo gitumye umwuka wanjye ugwira isari muri nge umutima wanjye ukumirirwa muri nge nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe nkuramburira amaboko umutima wanjye ukugirira inyota nkay'igihugu kiruhijwe n'amapfa ngo kuko umwanzi yagenjeje umutima wanjye yakubise ubugingo bwanjye abutsinda hasi yantuje mu mwijima nk'abapfuye ni cyo gituma umwuka wanjye ugwira isaro cyangwa ucikire intege muri ngewe umutima wanjye ukumirwa muri nge ariko agasubiza amaso inyuma akibuka iminsi ya kera mu gihe cy'umunwa mu gihe cyo kugotwa uzajya usubiza amaso inyuma wibuka iminsi witeka yigeze kugutabariramo ngo nibwira ibyo wakoze byose yashyize amaso inyuma yibwira iby'imana yakoze byose atekereza umurimo w'intoki z'imana hanyuma yaramburira imana amaboko arongera abona kugira neza kw'imana kandi iminsi ahagazemo itagaragaramo ineza ni ukuri dufite ibintu byinshi byadushyigikira mu minsi yacu y'umwijima wasubiza amaso inyuma ukabona igihe witeka yageze kugutambutsa ahantu igihe ageze kugutabara bigagutera kumuramburira amaboko no kongera kumutegereza dukomeje hepfo gatoya ku murongo wa karindwi ngo uwiteka teguka usubize umutima wanjye urashira ntumishe mu maso hawe kugira ngo ne guhinduka nk'abamanuka bajya muri irwa rwuba mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe kuko ari wowe niringira. umenyeshe inzira nkwiriye kunyuramo kuko ari wowe nshururira umutima witeka ntizabanze ibanjye niwe mpungiyeho ngo umpishe yari azi gusenga no gutakamba ariko natwe biradukwiriye reka twe ngo twabuze uko tuvuga twabuze uko tubigenza imana yacu niyo kwizerwa kandi ibasha kumva abayitakira bose ngo tuba ibukunsi tubizi umutima wanjye urimo urashira arimo arawumva ugenda ushyiramo imbaraga natebuke amutabare ngo mu gitondo wegeranye umvise imbabazi zawe hari igihe umuntu yumva nta kabaraga k'uwo munsi nta kabaraga k'ibihe bikurikiyemo kandi abona bityo imbaraga nyinshi ariko tugasaba imana ngo yongere twumvise imbabazi zayo mu hanyuma bitubera imbaraga zituma dutambuka n'uwo munsi zituma dutambuka n'uko kwe, kwezi zituma dutambuka n'uwo mwaka watubereye mubi erega bijya bibaho umuntu umwaka ukamubera mubi pe cyangwa imyaka ikamubera mibi pe akumva inkuru mbi hejuru y'izindi ariko imbabazi zo z'uwiteka n'ubuntu bwe bijya iswa mu buzima bwacu bitondo hanyuma tukagira imbaraga tukatambuka muri iyo minsi mibi umurongo ukurikiyeho kuva ku icumi unyigishe gukora ibyo ushaka kuko ari wowe imana yanjye umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya uwiteka unzure ku bw'izina ryawe ukure umutima wanjye muwabaro ku bwo gukiranuka kwawe kandi urinde abanzi ibanjye ku bw'imbabazi zawe utsembe abahate umutima wanjye kuko ndi umugaragu wawe unyigishe gukora ibyo ushaka erega n'ubundi nyungu ukawe witwigisha ni imana itwigisha gukora ibyo ushaka ni ukuri nta muntu ubuntu wabyishoboza ariko reka bitubere isengesho mana mananyigisha gukora ibyo ushaka mananyigisha gukunda ibyo ukunda no kwanga ibyo wanga mananyigisha gukura amaso kugira ngo umumaro mu maso yawe hari ibintu dushobora kumva bifite umumaro mwinshi ariko mu maso y'imana bitagira umumaro tumubwira twigishe rero ibyo yanga tubyange ibyo akunda tubikunde ibyuzuye umutima we aba ari byuzura umutima wacu ngo unzure ku bw'izina ryawe ukure umutima wanjye mubabaro ku bwo gukiranuka kwawe si ku bwo gukiranuka kwanjye si ku bwo gusenga kwanjye si ku bw'imirimo yanjye ahubwo wite bikorere ku bwo gukiranuka Imana yacu ikugere neza ikomeze kwihishurire ukomeze yisobanukirwe ubuzima bw'agakiza bukuryohere uru rugendo urubashe kuko wamenya imana mugendana nayo urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza